Nongeye kubasuhuza nshuti z'Imana, uyu munsi ngiye kubigisha icyongereza cya slang. Slang, vuga icyongereza bagutinye ukoresheje slang z'abanyamerika cyangwa se abanyamahanga. Twagiye slang ya mbere, umuntu nuzumva avuga ngo wana uzumve want to, gushaka ikintu runaka cyangwa se abenshi iyi gonna ni going to, kugenda cyangwa se kuba urimo kugenda cyangwa se kujya. Going to ntabwo basoma ngo gonna, basoma gana. Twakomeje, hakaza indi slang bita Jimmy. Mu cyongereza cya nyacyo ni give me, manjye. Utazumva umuzungu cyangwa se undi muntu avuga ngo gimme. Nicyo mbereyeho, ngomba kubagezaho ubufasha bwanjye mbabwira. Don't forget to subscribe. Munyandikira no muri comment. Twakomeje tuve kuri gota ivuga have to cyangwa se girl have to ni integeko, ni imperative ikoreshwa nka za master, ikoreshwa iri gutegeka, ariko ntabwo basoma ngo gota, basoma gala. Muzi ukuntu muri Amerika basoma water, wara. Rero uzajya usoma gara. I don't know. Ntuzajya uvuga ngo don't know, uzajya uvuga I don't know. Twakomeje, akandi bakita ako bita sort of. Ntabwo nakanditse ariko muri nuza content hasi murakabona nakanditse. Bisobanura ni slang ya kinda. Bisobanura byo kugira ute, koroshya ibintu. Muno izindi slang ndazishyira muri comment hasi kuri content ku mutwe wa video, niho mureba kuri titre, niho ndazishyira. Noneho twagiye, iyo umuntu avuze ngo dukoreshe iyi gara ni kimwe na have to. In American have basoma heavily. Nzabigisha ikinyamerika, ibi ni ibintu byanjye. Okay, twagiye. A girl, for example, a girl park tonight. Vuze ngo iki? Ko iri joro ntegetswe kugira ute gupakira, cyangwa se a girl visit my amicables, cyangwa se ko ntegetswe kugira ute. Amicables bivuga very friend, inshuti cyane. Nzajya mbatamo za phrase verb, ibintu nk'ibyo. Musajye munyandikire muri comment ko ntegetswe kugira ute gusura inshuti zanjye. Nabivuze example nahereye kuri girl.